Kofi. Urimo kumbaza kandi wo guheka kandi ugiye umwana. Kwigisha ngo abantu guheka umwana. Oya, ntabwo ndi ndakubaza iki. Eh, Ngiye kwigisha wimbaza guheka rero. abantu umwana. Nanjye Reba, mfite urabanza amatsiko. ugafata igitambaro, niba ari Amatsiko. igitambaro, niba ari ikigoma cya mbere, ukagifata kireshye nka gutya, sibyo? Noneho hari Nuko se kiba kizinze? Oya, gutya ngiye niko ndi bubigenze, kuko n'undi guheka umwana biri mu buryo bwinshi. Noneho ukabanza ugashyiraho aka ngaka Ako gato. Se n'akiki? Aka nyine ugashyiraho kugira ngo iki ari ukuntu kiba gihandamo nyine gake, urumva bikamera nka gutya, nka gutya. Nuko kiba gihanda. Noneho iki uhita usa nk'uba ugifasheho gake, ukaba ugifasheho gake. Ubwo nyine njye nabuze aho nyifashisha. Wowe se numushyiremo uyu munsi, numushyiremo none ushaka ko umugore wanjye ajyamo yambaye gutya, urumva ugafata umwana, ubundi ubusanzwe uba umuteruriye hano, urumva uba umuteruriye nka hano, uri kubibona, ugahita umufata. Gushiriza umwana gusa. Ugahita umufata ukamwipasa. Nyabuna utangusha. Reba ukuntu uri guhengama. Umugusha nyine ngaho umufatishije Basi. akaboko kamwe ukajya. Urumva Jayla? Umufatishe nyine akaboko kamwe kandi ubone Ubu urega no ku mugongo ubu mwumva. Oya, umufatisha akaboko kamwe. Mba mwumva ariko bobo ubwoba ufite kandi mba mwumva chérie. Oya, nk'uko se ari kwigira azana. Noneho nka gutya ari kurira, wumva biba bigoye. Basi chou. Basi. Nawe wabibonye ko ari ibintu bitabaho. Oya, bibaho basi. Ah, ubu ni ubwa mbere umwishyiriye mutamugusha. Basi, basi, basi. Gusa Basi. hejuru urabyumva ko bifashe. Uyu urabanza ukanamufata, numva ko atuje kuko ameze neza. Nakumera neza. Kandi ubwo atuje ameze neza. Umva utamugusha we unamanyere. Basi. Unamabitago. Noneho ukahita ugira, ukahita usobekeranya nka kabiri cyangwa kangahe. Kuri ruhande rwose. Jayla. Hejuru ntabwo bifashe na. Ubwo iyo yamaze kujyamo, niyo hano waba urekuye kugira ngo urebe niba arimo neza. Yigo. Uramugosha bari basi musimbize. Mbese ntabwo Oya. ukuntu Fike. basimbiza Fike. umwana. Oya, gina. Musimbize. Iya. Ubwo ngiye rero urimo uranseka ugatuma bita binapfa. Erega ntabwo kwigira jorokone ngo ubyikorere nicyo kintu cyabyica. Oya, ese burya ni ubwa gatatu. Gake, ushyiramo imbaraga byinshi, zika gahoro. Ni Yego. gahoro kari kunseka. Natera yumiwe. Teme ni Chérie, rada se urimo neza. Ye kumuheka uramuheka. Kubera kumvugisha rero ibintu Neza, byinshi. ariko- Wowe ubu gutya se ameze neza? Pe. We. Ntabwo umutwe urimo neza. Ariko ni ukuri nakutagira. Oya, gutya ni sawa nese do. Ngira ni akabaga. Ahubwo se wambwa niko yitambitse. Yewe, ni akabaga heza. None igitangaje, urumva ushatse wakongera ugafungura, ni urugero. Sha, abanyeshuri bawe bafite wari tutagusha umwana. Je ko ushaka kwikinira kandi n'ibyo umufunga yari yibereye neza, ngaho shyiramo amaboko nkwereke. Nawe yumiwe. Basi, basi, basi. Yebe. Aha ngaho ubu urumva ko ahise yongera akamera neza. Kumwereka niba ari urumuri ruri guca mu maso ni iki se? Oya, ahubwo nawe nuko ari kukubona so urabona do ndongera ndahambura, ndongera Ariko ni ukuri ndafunga. Ntako utagize, bimeze neza. Reba inyuma turebe. Ubona utameze neza. Nyine uruhande rumwe ruhetse neza cyane, urundi asa nk'uhengamye ngo gakeya, ariko ni byiza nyine. Ubwo rero ntako utagize. Ariko nyine n'uburyo mbikoze faster faster, bahise babona ko guheka umwana ari ari ibintu utuntu twawe. byoroshye. Reba nyine inyuma turebe aho wahetse, feedback. Oya, ikibazo rega nawe ni uko Ariko adashaka. ikibazo cya mbere, reba ahantu wabyiciye. Ako gatambaro k'imbere ugashyizemo nabi. Gahindurije. Oya nyine wakagunnye nabi, ugashyiramo ariko reka nkubwire n'ubwa uzinga rimwe kandi hari ukuntu bahina kabiri, icyo kintu kikaba kinini, iki kiboko ntabwo kiba nyine gihana, kiba gihina nka kanka gutya, ari akazeru muri icyo kigomba kuba gihinnye neza gutya. Nta nubwo ari kiba gihanda, nuko kiba kigira ngo gifate umwana ku ijosi, ijosi ritamukeba, ritagira gutya, ritanagana, niko nabi bikamwereka ni na gutya bamwihereza, akaza gaca hano akamufata gutya bamwihereza. Nawe wabaye amasomo y'ibintu. Itonde, oya banza umfashe nkwereke ukuntu bakizinga. Reba sibyo mise mbyibuka, ni gutya kabari, wenda baraza ugishyira hagati na hagati, hagati na hagati aho umwana ari gutya, hagati na hagati aho wazinga. Nese ubundi harya ngo ni ukubera iki kijyamo nyine, ni ukubera iki kijyamo kugira ngo gifashe ko uzinge umuguno munini, umuguno doreba wenda nka rimwe kandi akanako ni gato, wenda nka gutya. Oya okay, ntacyo nabyo niyo wakongera kandi kantu kugira ngo ijosi ry'umwana rize kuba ririho neza. Ubwo rero guys, ngo guys show guys, mba numva ari ibintu byo kwigirisha. Ubwo rero reka dusoze, ariko wabirebeye bari kwigishwa guheka nyine, ubwo barabibona. Ubusa nakongera nasubiramo, hoya birabaye, ni kure simuhetse nka kabiri birabaye. Firekera ubu ngubu babyize ndakeka babibonye.